Umugore wanjye aka kanya, ubu nyine akanya turi kuvugana, njyewe mu byifuzo byanjye, mu bintu nahoraga nsenga, nashaka umugore umeze nka kuriya. Niwe wasengeraga? Nasengeye buri imyaka yanjye y'ubuzima bwanjye bwose. Uzi ko nageze nkajya gusenga ku musozi, Imana ikambwira ngo nguhaye umugore uriya? Niwe nasengeye. Oya, ntabwo. Niwe wasengeraga Miki? Cyewe ega ubundi mwe muzi Miki, kandi njye mbana na Sifiwe. Abanyarwanda nzabibasobanura inshuro zigeze muri kangahe? Ubana na Sifiwe? Njye mbana na Sifiwe. Ariko iyo muri mu rugo mpasanga Miki. Aya uriya hariya noneho bamwita Mamura. Noneho nabyumve, noneho buriya nta n'umuntu wanavuga ijambo Miki mu rugo. Miki riza agiye gukina filime, agiye mu biganiro, urumva? Hariya ni Madamu Agira Neza Pacifique. Madamu Pasi. Ikindi cya kabiri, hariya ni Mama Mora, ni Asifiwe, ni Mukobwa Jana, urumva? Ni Rukundo rwanjye. Ariko kwa ga Promoter na Miki akora binakwereka n'umugabo uzi gushakisha buriya. Urumva nimba Miki adashobora kujya muri ibyo bintu, bihita bikwereka icyubahiro umugabo we afite. Mbese Miki yabuze iki ku buryo ajya gukina izo content zimusebye? Tuvugishe ukuri, nimba ataka igitenge, aga Promoter akagicyura. Nimba ataka umugati, aga Promoter akawucyura. Minerval y'umwana. Aga Promoter akayitanga. Bisobanura nyine yuko afite umugabo uzi gushakisha, uzi ibyo arimo. Ariko na Christian arabitanga. Ntabwo mbizi. Oya, na Christian arabitanga. Narabita ntuse njye mubwiye ko nabiwe kwa Christian, njye ndahaba. Nese kwa Gahura haba? Ntabwo mpaba, ariko aga Promoter ndamuzi. None se Aga Promoter niwe duhura ahantu henshi. Aga Promoter duhura ahantu henshi. Muri se ubundi Christian akora iki? Tuvugishe ukuri, kimwe mu kizi. Naba mbeshye. Njye ntabwo mbayo, ariko kwa ga Promoter twahuriye mu ma press conference menshi, twahuriye mu bitaramo byinshi. Nzi ko ari umupromota, nzi ibyo akora.